bavandimwe bakurikira kino kiganiro cyacu cy'umujyi w'u Rwanda n'Abanyarwanda reka nugashimire twise intambara z'u Rwanda yasimwe mu Kinyarwanda turabashuhuje tubashimira ko muduteka amatwi kandi tukabona n'ibitekerezo byanyu mu byo bita komense yo kuri YouTube. Uyu mwanya tugenda none kureba umugani wasizwe n'intambara ni imvugo yasizwe n'intambara akenshi tuvuga umugani hari ibi ari umugani nyamugani nk'umugenurano hariho niba nk'ishobera amahanga. Uyu munsi iyo umuntu akubwiye ati urakararira gwe iyo ni ishobera amahanga iba ituruka ku ntambara kuvuga ngo urarira gwe ntawamenya kurarira gwe icyo ari cyo atari umunyarwanda wawize iyo nshobera amahanga cyangwa se umuntu akubwiye ati urakarora ibaya gututsi cyangwa ngo urakagwa urakajya mujyo. Bene izo nshobera amahanga tuzagenda tubona mu by'ukuri na byo ziri mu rwego rw'umugani warasize buri ntambara tuzagenda tuzibona uko byadutse mu Kinyarwanda ari yo mpamvu twahise iki kiganiro intambara z'u Rwanda zasize umugani mu Kinyarwanda. Uyu munsi tugiye kureba inshobera amahanga ariko ubwo ni umugani wasizwe n'intambara birumvikana ugira uti ni igitutsi ngo urakarora ibaye ngo urakarora ibaye. Umuntu wese mukuru ntiyaba yarabuze kumva icyo gitutsi yenda gitutswe nabize mu Kinyarwanda buri jambo ryose bari kureba gitutsi waba ugenda ngo kagende mu cyo badashaka gutuka waba wice ngo akicarira umuriro waba ure ngo ndeho ndare ngo urakarere ibaye baba ngo ndeho ndare ngo urakarye umuriro Abanyarwanda rero muri iyo nganzo cyangwa se muri uwo murage w'ururimi ngo rwose ntibwo ari ugutukana ariko biri mu rurimi rw'Ikinyarwanda rukoreshwa twese twabayemo ni umurage ubazi bikunze baravuga ngo urakarora ibaye kwarora ibaye kurora ibaye niki biza biti ubwo ari igitutsi rero ni ukure ni ibintu bibi ni kwifuza ibintu bibi biza biti rero ni ibihe bibi byabayeho bifuriza umuntu mu kugutuka byo birumvikana bagiranye no kurora ibaye ikaba ari kugerwaho n'ishyano ni irihe shyano ryageze ku Rwanda ku buryo batuka ngo arakagerwa n'ishyano bamwifurwa babigiranye no kurera ibaye ni ibihe. Iyo mvugo iyo shobera amahanga cyangwa icyo gitutsi cyaduka gikomoka mu ntambara twakomeje kubona y'urupfu yicwa y'umwami w'u Rwanda Ndahiro Cyamatare waguye mu Cyingogo ahitwa Irubi w'Inyundo hari ni mu Cyingogo ubu ngubu muri za ngira ngo ni mu turere tw'ubungo ni muri Ngorero za Ngororero. Kera hari muri komine Kibirira hariho numvise avuga ngo ni komine iva ngo Kibirira ngo gisuzi Kibirira aho abanyarwanda baririye cyane nyine ho umwami wabo umugabe kazi n'ibikomangoma byicuwe aho ngaho hicwe aba umwami n'ingabo ze n'iki ngo yitwirwe rw'Inyundo nduvuga ngo Inyundo y'abagara n'abanyabungu bakoresha n'icyo umwami w'u Rwanda noneho aho umugabe kazi abagore b'umwami n'abashiki be bishwe hitwa mu miko y'abakobwa n'abakobwa ba guharana babambye hakitwa mu miko y'abakobwa aho ngaho ni mu Ngororero aho akaba kuri za Kibirira niba koko ari igisozi Kibirira ubwo naho yamarira n'amaraso byamenekeye. Ubwo rero ibyo byo kwicwa umwami w'u Rwanda byaje bikurikiye yuko nkuko twabivuze ubushize umwami w'u Rwanda Ndahiro Cyamatare yari mbere y'uko yambuka umugezi wa Kibirira agana aho ngaho ubundi yamenye yuko azatsindwa ari ku mukingo na mwana abiri ni hari hafi y'Gatagara aho urugo yahoze atuye. None ubu abantu zikunda kuvuga ku Rwanda babaye kuva kera bataraguzaga inkoko cyangwa imbehe bitwaga abahanuzi bitwa ubukara twabonye babaye kuva ku ngoma ya Gihanga kugeza kwa Rwabugiri bitwa ubukara n'abazigaba bahanuzaga umutwe kuko umwami w'u Rwanda wese yagiraga abahanuzi ku ngoma zose babayeho nibwo ubukara bwahanuye bwira Ndahiro Cyamatare bati rero ishishi ifizi burasirazuba bivuze ko bari bamubwiye ngo fata umwana Ndori umwohereze burasirazuba kwa Nyirasenge ari Karagwe kugira ngo azaraturuka aje kwima u Rwanda kuko wowe ugiye kwicwa n'abagome kuko abakuru banyi ingoma abavandimwe bawe baturutse burasirazuba abo ni babyinjijwe n'abamara bifatanije n'abanyabongo bansibura n'abagara bazakukubira hagati
bagutsine mu nduga kandi mutima w'u Rwanda atagomba kumeneka amaraso yawe ahubwo uragomba kwambuka uve mu mutima w'u Rwanda niko kwambuka rero yambuka umugezi wa Kibirira nyirango ni umusozi wa Kibirira nibwo yaje guhura n'ingabo za muteye za abanyabungo ku ruhande rumwe izabagarazi wowe na mukongoro wo kwanzira muramira bamuteye bafatanije ubwo zamukubiye hagati umwami w'u Rwanda yabanje no kurwana nakomereka hari umugezi wa Kibirira bajye bavuga ko nta mwami na wambuka nta mwami wambuka kuko umwami w'u Rwanda yomeneye amaraso mu yokomereka none bakomeza barwana bageze imbere agwa mu gico cy'ingabo z'abagara ziwe na mukongoro wanzira ya muramira nibwo bamwishe rero umutsinda aho ngaho hiswe yobe rw'inyundo n'ingabo ze zitwa inkingi n'ingata zaraho ngaho nazo zishaka guhunga zigana iburengerazuba hari umusozi witwa Ibayi abahatuye barahaze yitwa Ibayi namagaba zerekeza Ibayi namagaba ingabo ze zisagutse niho zaje kugwa mu gico cy'ingabo z'abanyabungo zo kwa Nsibura zabica zirabarangiza uko guhunga rero kuva aho ngaho izari birw'inyundo hafi yaho biciye nere cy'amatare zerekeza iburengerazuba zikagwa mu gico aho ngaho Ibayi namagaba umva zaboneshyana niyo mpamvu habaye igitutsi ngo urakarora Ibayi kurora Ibayi ni uguhunga werekeza Ibayi nuva ngo ni ukugira amakuba atavugwa aho ugira ngo urahunze aho ukagwa mu gico ugwamo nyine niho rero havuye igitutsi kiva ngo urakarora Ibayi namagaba ubundi urava ngo urakarora Ibayi namagaba ariko akenshi bavuga ngo urakarora Ibayi kurora Ibayi ni ukugwa mu mahano ni ukugira ishyano ni ukugwa mu makuba udashobora kurokoka ubwo babyendeye kuri icyo gico ingabo z'u Rwanda zaguyemo zikarangizwa niza Nsibura waje ateye u Rwanda nyina kicumwe mu Rwanda ari batutse ku Rwanda rwarayenze imyaka 11 rutagira umwami iyo myaka yose 11 nyuma yaho niho Ndoli yaje abohora u Rwanda noneho intambara ze nanone azokeza mu bihugu byishe se agomba kubanza kugira ngo agarure ubugara anahora kandi anagara ubunyabungo ahora izo ntambara zose zarabaye kandi zirakomera nazo zasize imigani tuzagira tubona ngo umugani we munsi nawe ubutaha murakoze.